Ikaze kuri Iris Rwanda TV, reka tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Uyu munsi turi kwizihiza umwaka umwe ushize Iris Rwanda TV ibagezaho ibikorwa bitandukanye by'umwihariko filime zitandukanye. Ariyo mpamvu muri aka kanya tugiye kwakira ibyamamare bitandukanye. Guys, I know yuko mufite amatsiko menshi yo kubona uburyo bano bantu bari gusa. Reka ndetse ndeke kubicisha amatsiko mu kanya gato cyane tugiye kugenda twakira umwe kuri umwe, ariko guys, they are smart more than me, you know. Reka tuze gutangira n'umwana muto cyane guys, yitwa Wizmaker. Ni umu artiste mwiza kuruta abandi ba artiste nshobora kuba ndi kuryoherwa nabo muri iyi minsi. Yitwa Wizmaker, araza kuba ari kumwe n'umubyeyi mwiza byatari. Niwe muntu tuziranye nanutse, to be honest, niwe muntu tuziranye unanutse. She's smart. Wizmaker ari kumwe na maneke nibo tugiye guheraho. Guys, murebe ukuntu basa, barasa neza byatari. Twakire Calvin ndetse na Joy, abangaba mubazi muri ya filime mukunde cyane ariyo Ikiriyo cy'urukundo. Twakire Jamal ari kumwe n'uwitwa Paul, abangaba nabo murabazi cyane muri filime Iris Rwanda ibagezaho. Abandi bakinnyi bagaragara muri filime Ikiriyo cy'urukundo aribo Idi ndetse na Kelia. Reka kandi nanone twakire Olivier ndetse na Apotre Kabuye, murababona neza cyane ukuntu basa, they are smart. Reka twakire the owner, the CEO, arasa neza mu myambaro usa neza. Ndikumva nshaka kumenya umuntu wamwambise, ariko ntago tubiviremo, agomba kuza kumutubwira. Agiye kutambuka ari kumwe n'abana babiri baherutse gusinyisha, ari buze kutubwira byinshi kuri abo bana. Reka duhereze ikaze Mr. Google. abo mwabonye hari nawo mutabonye batabashije kugaragara muri iki gikorwa kubera izindi nshingano zitandukanye, ariko muzagenda mubabona mu bindi bihe bitandukanye yewe no mu filime nyinshi dukomeje kubategurira. Stay in touch.
murakoze mumeze mutese haleluya haleluya ko mutari kuzuzwa ko mutari gufashwa nawe banza udashaka dufashwa ndumva nshaka ko mufashwa mu izina rya Yesu haleluya amina hagiye mu mwuka iyo haleluya yawe reka waduhanuriye kaduterera haleluya ko naduhanurire uri kuvuga cyane tera haleluya uretse twumva nimurambara twagiye ingo haleluya amena kumanze mwikiriza haleluya amen haleluya amen haleluya amen ufashe haleluya alright tumeze neza muri Iris Rwanda tubaye ikaze. Iris Rwanda Limited ni ikigo gikora ubucuruzi bwa service kandi byose bigakorerwa online. Dufite service zitandukanye. Hari umuntu karanye wampaye akantu k'ubwenge tuzakongera. Jamari yakoze cyane. Turi kumwe n'abakinyi bakina muri film Kiro cy'urukundo, turi kumwe n'abakina muri Silent Killer, turi kumwe n'abakina muri Darkness of Christmas, turi kumwe n'inshuti n'abavandimwe, turi kumwe n'abaproducer, turi kumwe n'abanyamakuru. Bivuze ngo urugo rwacu n'urugendwa kandi rugize gute ruragenda. Tukaba turi kumwe by'umwihariko n'umuhanzi umwana ukiri mutoya. Indirimbo y'ubu twari turi kuvugana none aha ngaha irangije gukorwa n'ubwikingeraho. Ni kuvuga ngo yitwa My Story, tuzayishira hanze kwa gatatu. Utishimye reka muhereho niwe bucura hano kuko ujye ukabara imyaka ushobora gusanga we na maneke bangana na Setora, sibyo? Simungana iyi kirije abantu bo bakuru urani we muto agiye kwivuga muri ya style ye. Uricara uko tumaze guseka cyangwa twishimye. Basore muhatana tugeze ku musozi twitambika tumuhatirizo yeti turashikira meka kanze baruto twike ndacu nubwo twika it's no stress na music kugira ku musozi usefonze umusozi wa hip nje bakora bashaka hit ndacu zenguru kufata hit fata gahunda yacu abangu ni bose ngabanya ngambaye hip it's your boy from nowhere uzimeka na hon. Alright, yito hagati y'abakobwa babiri nabo baherutse kugira contract ariko tutarabishyira hanze byabo. Ntabwo ndi bavugeho byinshi kuko ibyabo bizajya hanze nyuma y'ibi ngibi. Byabo turacyabibitse bizajya hanze bitinzemo gatoya. Gusa nawe nibivuge nta kibazo. Turavuga umwuga bagiye kwinjiramo bivuga amazina gusa. Namwe turabakiriye n'ubwa mbere. Ntekereza ko mushobora kwa mukurikirana weho na mwebwe na bawuzimeka. Kangaruka rero ko babyeyi nta mwana uvuga bakuru bahari. Mugiye kudutangiriza mutwibwire. No kwivuga ariko numva uburyo wabivuzemo kwari kugira ngo dutangirire hanga dukomeze gutya. Uya ndahera kuri wowe okay ibyo ndabyundagize ngo ijambo ryari ryawureka umwanya nako wari uwawe ndabo bahaye. Okay nakoze. Njye nitwa Setora Janvier nkaba nyine muri filime Kiro cy'urukundo nitwa Ndana Papa James ariko nabuze umugore wanjye ba umugore wawe ari he? umugore wanjye n'umuhungu wanjye Kore bagi mu Paul. Paul Tubifashe gutya numva nta kintu ntuye hano ariko turi ha muri iyi nzu ariko hano around. Murakoze. murakoze. Nanjye banyita Uwimana Ingabire Jacqueline. Nitwa banyise Uwimana Ingabire Jacqueline.
nkaba mu kazina nzwiho ari maneke, nkaba nkina muri Darkness of Christmas, muri Silent Killer no mu kiriyo cy'urukundo. Ni mu mpamashyi. abantu bakina muri mu kiro cy'urukundo reka buri wese agende yivuga nta kibazo. Kwa Nshimiyimana Prote nkina muri filime Ikiriyo cy'urukundo nitwa Peter, ni umwe mu bantu batangiranye nayo. Murakoze. Kabe n'umujura yatanye n'igice cy'ubujura nyuma yo kwica. Ubu n'abafite akazi bakamba. Murakoze. Nyina nitwa Jamari mu Kiriyo cy'urukundo, Jamari Mwenyemari, ariko ubusanzwe nitwa Placide. Nanjye ndi mu bantu batangiranye na filime. Murakoze. Ntajya agenda wenyine Jamari, always agomba no kuba yicaye hagati y'intunzi. Nanjye nitwa Calvin mu Kiriyo cy'urukundo, ariko ntabwo nzaba mwari kwivuga. Amazina yanjye ni Rutayisire Yves, nitwa Calvin mu Kiriyo cy'urukundo. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Mugari Victory, nyina ndi Brian mu Kiriyo cy'urukundo. Kaba n'impuni. Murakoze, nitwa nitwa Olivier. Murakoze. Amazina asanzwe y'ingenzi mu kushakira muri filime Ikiriyo cy'urukundo akaba ari Kelly Kaburindaye. Adriana nyishuye miliyoni yanjye aho. Uyu musaza. Adriana nyishuye miliyoni yanyije n'umugore. Adriana nyishuye miliyoni. Ntagucike miliyoni ya. Katwinjire muri Darkness of Christmas abahari. Umanzu hano. Courageous. Mwikirize ngamen. Amen. Sinzi niba mudafashwa ariko ndinginga kugira ngo imbaraga zimanuke. Ufashwe mu izina rya nde? Rya Yesu. Abakobwa bakeneye abagabo bashake. Yego. Hanyuma n'abagabo bakeneye amamodoka bashake. Amen. Nitwa rero ndabona kugahengeje muri kamera. Avangiye mwuka we. Nitwa Dekayi, Pastor Dekayi. Pastor Dekayi. Urumva rero ndi umugabyi w'imigisha. Hanyuma nige uhuza ibitari guhura bigahura. Ndabasuje kandi mu izina rya Yesu. Umutari gufashwa. Haleluya. Ingumba zirabyara. Abatagira akazi barakabona. Amen. Kumamo. Mugende mukore subscribe kugira ngo muhabwe umugisha. Haleluya. Amen. Nitwa Dekayi muri filime, hanyuma izina rya Tegejo niko data bamwitaga Rata. Ni Peter. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ngiye kumanura ariko sanze amavuta yanyu ni make. Muri gufashwa gakeya. Ubwo iyo hagira ushyigikira aya mavuta agatanga nk'inkware bahise nzamuka. Ariko ubwo nawe utaha. Murakoze cyane. Ariko ntarirare. Nanjye nitwa Mahoro Feza Rutabana, nkina muri filime Silent Killer nitwa Modose. Murakoze cyane. Ni ishoreke yanjye. Mwise mubona kare silent karataragaragara. Okay, dukomeze. Amazina yanjye nitwa Tunezerwa Mimi.
n'umukinnyi muri Silent Killer witwa Paul murakoze nanjye amazina y'ababyeyi bahise ni Ishimwe Davis Octave Sengabo ari menshi bijyanye no gukura irya papa n'irya mama cyarasobanuye kera ari mugaragara ko bafite kera komeza njya muri Silent Killer nkora akazi kamwe na Google ariko ntabwo izina ryari muba mukora akahe kazi buriya akazi karacyari ibanga ku birenzeho kuri ibyo ngibyo abahunda nyine gukina no kwandika filime anabikora turahaje kabisa murakoze cyane ibyo bari bagezeho dukomereze ku ba producer n'abanyamakuru mu mumene y'amavuta murakoze yitwa Mesa Prince amazina yanjye ababyeyi banyise umwuga ndubatse umugore umwe n'umwana umwe ni director wa video Prince Leon Kwanta wow nta kintu mumuha amashyi Prince Leon ryavuye Leia the greatest Leia no dora dukoresha ibyo nabivuga tubizi so twakundi amashusho agende hayindukira n'utureya two muri video nyine n'utureya twa Leia nyine ubona ishusho rigenda isimbura na ya mayele yazo nyine bayipanze okay ko dusobanukiwe nigeze ngo ni Prince Leia yise n'umugore we nyine Leia nawe abantu bakunda kubyitiranya nibyo byiza gusobanura Leia y'ikinyarwanda Leia mu cyongereza nanjye nitwa amazina y'ababyeyi ni Josué Ndacyayisenga director izina ry'akazi ni Josh Virunga Medi nyiri farashi nose ko mutari kumuha amashyi vuga amazina yafite murakoze nanjye nitwa Ganza Michel niyo mazina y'ababyeyi ariko bakunda kunyita Mishu iryo zina nakoze mu rugo banyita mfatiraho nanga kurihindura niryo nkoresha mu producer nkora audio Ganza Michel ni amazina y'ababyeyi Ganza Michel niyo ababyeyi banyise ariko tukamwita Mishu ariko bakanyita Mishu ntabwo ari Mishu ni Maishu ni Maishu ni yuwashu korata nabyo mubira amashyi njyewe nifashe ko ashobora kuba shu ejo akazaba karoti cyangwa se ibiriganya murakoze nitwa Yvonne Kwizera niyo mazina niswe na papa na mama ayo banyise nayo niyise harimo Strong Girl Trust Vovo yandi kamenyaretse mase yatubwiye ngo tuyagire magufiya ikambe ngarukira aho ngaho nakoze twamuhaye amashyi muri filime zose dukinamo ntabwo mujya mumwumva koko amashyi yawe yitwa Thierry uri kumwe nayo ariko Google anyita Biden kubera impamvu ndi umunyamakuru kuko yenda wabuze abanyamakuru ariko w'umwanditsi akongera agakorera kuri YouTube channel yitwa The African Move TV bamwe mu kigero cy'urukundo hari abo twakoranye hari n'abo twari dufitanye gahunda ntibyakunze kubera impamvu zitandukanye nkaba nishimiye kuba ndi kumwe namwe mu mwaka mumaze kuko kuva mwatangira narabarebaga nicecekeye mwe bayivone bajya babantu barabatwumva bicecekeye nanjye narabarebaga nicecekeye ariko nyine nkaba nishimiye kuba ndi kumwe namwe
muri iki gihe cyose gishize cy'umwaka kigeze kuri uyu munsi turacyari kumwe kandi ibyiza biracyari imbere. Kate nanjye amazina y'ababyeyi banyise Muraza Joyce. Umuraza? Muraza Joyce. ako kantu Kavi wabyumvise? Ako kantu byumva. Ubwo nkaba nishimiye kuza kwifatanya namwe mu bikorwa byanyu. Murakoze. Twatangiye gushiraho filime ya mbere Ikiro cy'urukundo, episode ya mbere yagiyeho kuri 21 z'ukwa 9, ariko channel yafunguye twayifunguye mu kwa 8 kuri 31. Mu gihe kigeze ku mwaka umwe channel imaze kugira ibihumbi 15 by'abantu na magana. Ntabwo nabana umubare uri hejuru cyane, nubwo kimwe nshimira Imana rero twatangiye tudafitemo umumama tudafitemo n'umupapa, ariko uko bugenda bwira bugaca abantu barusha kugenda bari kubyumva. Setora yahise atujoyininga, Manika aratujoyininga, Mama James aratujoyininga n'abandi bantu batandukanye. Mubo twatangiranye urubyiruko twatangiye gushingira. Hari umuntu ejo bundi nabonye baratereye ivi, nizere ko tuzabutahana. Rero muri Badina akina yitwa Badina ari umukobwa w'inguye, ariko na Calvin amaze gukora ashaka yamenye ubwenge. Cyangwa Jamali afite umugore yarashatse. Okay, turi abantu turi team imaze kugera ku bantu 60. Akazi katoroshye mu buzima no kumanaginga abantu udafite icyo kwamana, bwa buryo bwo kumanaginga babantu, kumanaginga abantu udafite amafaranga nicyo kintu kivunye. Kandi no kumanaginga abantu bose bakubonamo ubushobozi bw'uko ufite iki amafaranga, kandi none uburyo bari kugutekereza amafaranga n'uyakoresha yamacyo ufite uko bo bari kubitekereza, n'uyakoresha uburyo wowe ubwawe wabipangiye. Projet zamara amezi 3 igire gute ihagarare, bityo bigatuma icyo nkora ngafunga umwuka. Sinite ngo uyu umumama uyu ni umupapa, nababwiye aho mugenda n'amaguru mugende n'amaguru. Ubwo impuhwe nakagize impuhwe nyafite nkayakoramo nkayatanga, ariko ndashimira umuryango mugari wa Iris Rwanda mwese uko mwicaye hano no mu izina ry'abantu batari hano. Cece twagombaga kwa turi kumwe nawe ariko ntibyakunze kubera umwanya yabuze, afite exam uyu munsi. N'abandi bantu barimo Batoni n'abandi mama wa Toni, umuryango wabo wose nta numwe hari yabahagarariye. Sorry, ahubwo umugore wanjye n'umugore w'uyu yagize akazi akora decoration, kandi decoration bisa kuba ahari. Rero mbikuye ku mutima uyu munsi wa none dufite amwe mu project turi gutangira ari kongerwamo. Hari twagiye dutangira adafite igenamigambi mu buryo bw'imitekerereze, ariko nk'Ikiro cy'urukundo ni filime yaje ifitiwe igenamigambi mu buryo bw'imitekerereze kwa hazaza cyane. Duhita dutangira na Silent Killer nayo nimwe mu filime afite story tudashobora kuzareka, ariko dukeneye kumanza kwicara tukayishakira umufatanyabikorwa. Rero mwe mwicaye hano abanyamakuru, aba producer abandi mudufashe sinema nyarwanda by'umwihariko mu karere ka Musanze tuyiteze imbere, ye gusubira hehe inyuma, yo gusubira inyuma, kuko kuri iki gihe cya none investment dushyiramo ni nkeya, ariko inkamiza nta hantu bihuriye. Ushobora gusanga ku kwezi dusora 100,000 ariko ugasanga ku kwezi ntabwo twinjije n'ibihumbi 50. Rero ni bivuze ngo kuva ejo muri staff y'Ikiro cy'urukundo nta mukinyi nakunze muzababona kandi buri wese muzabona iherezo rye, ariko tugiye gushyiraho staff ireberera buri rwego. Tuvuge ngo ni Ikiro cy'urukundo bafite staff yabo, tuvuge ngo ni Darkness of Christmas bafite staff yabo, ni Silent Killer bafite staff yabo. Ibi birabazwa uyu mugera batari hari ibyagizeho confusion abe yambaza, ariko murabona nk'ukuntu mba ndi hano, ibi byose biri ku mutwe wanjye, ndi gutanga izindi service online, ndi gutanga izindi, ndi kuvana n'abantu benshi, biranjagaraza bikaba byatuma na wa muntu uje ansanga agasanga koko ntago ndi ku murongo kubera iki gahunda nyinshi, kuko hari ubwo telefone imwe yanjye ishobora gusona nkahamagarwa n'abantu batanu bose batandukanye, kandi nta telefone ngomba kurefusinga kugira gute kwitaba.
nka Prince yigeze kumpamagara murekeraho mfatiramo n'undi muntu ni nka batatu bose baguma ku murongo. Gusa kimwe nshima Imana nuko twatangiranye nta byera ngo de twatangiranye na producer wakoraga amashusho turatandukana, namushimira cyane Tito, urwego yatugejejeho ni rwiza. Dukomezanya n'undi witwa Shadrake nawe itabona akazi i Kigali aragenda. Dukomezanya n'undi witwa Deidos nawe yahise abona ni training arimo, yagiye Zanzibar avayo muri Arusha azavayo muri iki cyumweru kiri imbere, ashobora kuza tugakomezanya nawe. Ariko nyuma ye hariho Madinox nawe ni producer turi gukorana hamwe na Joshua uri kudusupportinga muri iyi minsi mu buryo bw'amashusho. Namushimira cyane we na Prince, bari mu bantu badufashije mu ndirimbo ya Wizimeka tuzashyira hanze kuwa gatatu. Babampera amashu vraiment. Ariko ni mureba amashusho tukayahuza na audio sample batwohereje nonaha, ntekereza ko kuwa gatatu ejo coming soon tuzayishyira hanze nimugoroba, kuwa gatatu dushyira hanze umuzigo. Rero ndakeka ibintu bizaba biri sho muzabe mu bambere mu kwireba. Ntabwo nza kwizimba mu magambo kuko abo kuvuga nibyo bavuga ni byinshi, ariko mu gusoza umwaka turi gutangira n'undi hari ubwo nshobora kuza nkakubwira nabi ntabiteguye, cyangwa ukansaba icyo ubona ko ngifite kandi nakakiguhaye nkakikwima, cyangwa si nkiguhe ukagira ngo ndakikwimye kandi ntacyo mfite, wumve ngo nta mutima mubi. Bafata nk'aba grand frère, bafata nk'aba mama, naho mfata nk'aba petit frère, ariko mu buzima busanzwe muje ndumuvandimwe, muri abavandimwe banje. Inama n'inyunganizi n'ibitekerezo byanyu kuri njyewe ni ingenzi kugira ngo dufashanye tuzamure uru rwego. Rero kuri uyu munsi wa none ejo tuzasoza, ejo kwa mbere twasoje season ya kabiri, yego tugiye gutangira season ya gatatu izagira ama episode ya 36. Ni kwa ngo tuzayihagarika mu kwa kane. Iyo season ya gatatu mu kwa kane tuzahagarika byumweru bibiri, tutangiye dutegure season ya kangahe ya kane. Season ya gatatu tugiye kwitangira turi kumwe n'abafatanyabikorwa ntaza kuva mu mazina kuko tuzagira press conference yabo n'abanyamakuru tubabereka. Ariko nshimira cyane abafatanyabikorwa badufashe muri season ya kabiri, barimo Miracle Alimentation ya Yaounde, bari Pierre Restaurant, BNB and Breakfast mu Kizungu, Susa Garden, Organo Vunga Paris na Forward Investment Group. Bari mu bantu baduhaye ubushobozi bwo gutega igihe ku mafield. Itabayibe ndashimira by'umwihariko ibitangazamakuru bitandukanye, ntabwo ndibivuye mu mazina kuko ni byinshi, barakoze nabo kudufasha no kutuba hafi. Ikindi nashimira ababyeyi banjye nubwo batari hano, twagombaga kuba turi kumwe nabo ariko ndabizi message zabageraho, ariko bitewe nuko twasubitse cya gikorwa twavuga kaduhuza abantu babakinyi twigirira ikiganiro ki just simple, kuko twe tuzi ko hano ikintu gisemeye ntabwo byari byemewe kucyageza, kuko twe twateguye Fatima ntibyakunda mu hano ngaha naho ni hatari ni mu badive biba byoroshye. Ubwo rero ntizinye mu magambo reka duhaguruke nsabe Maneke na Ndanda tugende ducane buji tukate na keke buri wese aragenda afataho wenda badufotora urahita ushira mu mafoto, ubundi dukomeje twenjoying. Urakenera kuvuga vugi, urakenera kuririmba ririmbe, urakenera gusakuza sakuza, urakenera guca imigani ahice, urugo ruragendwa. Ukenera kuririmba ririmbe, sinagerageje kuvugira mu zane nuca umugara we kila mtu na demo wake. Cameraman ali. Kamera ume. Drone. Hari. Wow!